Idua usoma igihe wambaye umwambaro mushya. Allahumma lakal hamdu anta kasawtani as'aluka min khayrihi wa khayri ma suni'a lah wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lah. Mana ishimwe ni ryawe, wowe unyambitse umwambaro. Ndagusaba mana ibyiza byawo n'ibyiza byatumye ukorwa, kandi ni ikinzi wawe mana ngo undindi bibi byawo n'ibi byatumye.